byumva yuko Yesu akiturinze ntabwo aryama ntabwo asinzira ibihe byose atubereye maso jya wizera kandi wongere wizere ururi maso kubwo gukomera kwera abakubona mu nzira ugenda babona urugero bakwiriye kugenderaho jya wizera kandi wongere wizere ururi maso kubwo gukomera kwera abakubona mu nzira ugenda babona urugero bakwiriye kugenderaho Tuzawe kurira mwene data Hari impamvu ukiriho ubu Ntabwari uko ibiguhiga bidahari Ahubwo Yesu yarakurinze Jya wizera kandi wongere wizere Ururi maso kubwo gukomera kwera Abakubona mu nzira ugenda babona urugero bakwiriye kugenderaho Jya wizera kandi wongere wizere ururi maso kubwo gukomera kwera Abakubona mu nzira ugenda babona urugero bakwiriye kugenderaho Kora byose kuko wowe ururwa ndiko rusonga na bose uritabaza ari muri kirisi ugiye usenga ugiye wizera ururi maso mu byukora byose kuko wowe ururwa ndiko rusonga na bose kandi wongere wizere ururi maso kubwo gukomera kwera abakubona mu nzira ugenda babona urugero bakwiriye kugenderaho jya wizera kandi wongere wizere ururi maso kubwo gukomera kwera Abakubona mu nzira ugenda babona urugero bakwiriye kugenderaho Jya wizera kandi wongere wizere ururi maso kubwo gukomera